Byagenze neza. Gusa njye nta n'ikibazo, bari kuza bakambwira bati: "Irene, nta kuntu ko tubona usa n'urushye, unaniwe, wikeneye, nta kuntu twagufasha bikagenda neza?" Nari kubabaha mu buryo bwiza, ariko bidaciye mu bintu nk'ibi ngibi, ntabwo ari byiza. Mbwire, ntabwo ubwenge ari mama wawe uteye none bitekereza ibyo. Ibintu ni ibyo turagushimira. Ikintu cya mbere tugushimira ni ukuri waradufashije uratuzamura, icya kabiri uratwishyura ishuri, uratwambika, utugura imyenda, twagusaba ikintu dukeneye ukakidukemurira. Warakoze cyane. N'ibyo wagiye wigomwa tukabibona. Warakoze ko waratwishyura ishuri, ukadupromotinga, ukana nanarwaye ku ishuri narwara ukohereza imodoka iza kumfata nkataha, ukayishyura ibitaro. Twarabibonye byose. Ni ukuri Imana iguhe umugisha kandi warakoze. Uwo ni Dorcas. Muravuga ko ntacyo nabafashije, ariko ntaribi n'ubundi sinashaka ko munshima, nta kibazo. Na Vestina Ngoyi. Iri nanjye ndi nakubwira, wadufashije cyane, usibye ko nyine ntabwo abantu bajya bishimira ibyiza bigeze ku bantu, n'aba bose bazanye ibintu byo kukurega, byo kugira ute, ntabyo twari Dore ba telefone ari kumpamagara ari menshi mu Ntabyo twari tuzi natwe, ni ibintu byadutunguye. Gusa turagushimiye, ariko turabure, ntabwo dushobora gutandukana nawe. Turagusabye udufashe ntubite kuri aba ngaba, turabizi ko badukunze. Aba bose baje bitewe n'uko batuzamuye, batumenye, nabo bashaka kutubera ba manager, kandi ntabwo ibyo tubyifuza. Nyine banyuze kuri mama kugira ngo nyine batubone, kubera ko twari tumaze kutugira abasitari. Nta na kimwe twakuburanye, kuko twe watwiseho kohereza mama amafaranga y'ishuri. Nta na kimwe twadukora, ukaduha ibikoresho tugiye ku ishuri, ukaduha amafaranga, ukatugurira n'inkweto. Turagushimira cyane. Niyo byose bije ngo dutandukane, ni abantu banyuze mu matwi, baca muri mama. Ariko twe tugiye kuva mu bintu byo kuririmba, turabihagarika nimba ari byo bifuje. Ubwo Imana niyongera gushima ko twazi ubwo tuzaza. Nta mwamenyereye ko ndira, ntabwo uyu munsi ndi burire, kuko nubwo mbabaye yose, ariko ntarebe uretse gatoya. Natwe ibintu byadutunguye, gukemurira. Ntabwo ndi burire, ntabwo ndi burire. Nubwo mbabaye ntabwo ndira tu, ndakomeza nkomere, gusa genze neza. Gusa njye nta.